icyo nzi cyo nuko nkuko mwabyumvishe ni umwana mutoya uzagira imyaka 18 mu cyumweru gitaha. yego Icyaha rero cyakozwe kiri under age, mhm akaba icyo dukwiye kumenya muri ibi byose ni uko ntabwo rwose ari umwana ukomeye. Icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo ni umurwayi, mm akaba ari nayo ntandaro ya byose. Ni umwana ufite ikibazo cya autisme ariko afite na mental issues ku buryo ibikorwa bye atari ibikorwa umuntu yavuga ko ari ibintu yagendereye cyangwa se ari ibintu yapanze. Kuko ikindi ni uko ntabwo abantu bakomeje kwandika bagenda babihuza no gutera hamwe, to be honest ntabwo ari byo. Ntabwo yaba ababyeyi be yaba uyu mwana we nta nubwo azi u Rwanda neza, kuko umwana yavukiye hano, yavukiye mu mujyi wa Cardiff. yego Nkuko byagaragaye ise yarimutse, ndetse umuryango we warimutse kuko ise yari umuntu ushaka gukora umukino wa karate. eji ahangaha urukumva twakomeje kuza urukumva ntabwo twe tubona imyirondoro. Twabonye imyirondoro ya nyina Mukazayire Letitia, ariko ntabwo turahamirizwa neza niba uyu mwana Muganwa ari umwana wa Alphonse Rudakubana tuzi nk'umukarateka. Ni umwana we exactly. Ahangaha rero tuvuye mu rujijo. Ni umwana we kuko n'iryo zina bararihuje. Twaje gusanga n'umujyi yashyikiyemo 2002 umwana akahavukira, tubona baramuvinze ini, ariko ntabwo twari twanze gukonfaminga ko ari umwana wa Rudakubana. Tutarakonfaminga ngo tumenye neza neske n'umwana we. Niyo mpamvu twari twirinze gukonfaminga cyangwa duhuze aba bantu babiri. Twari twatinye ko ntabwo twari twakabonye confirmation ko uyu mwana Muganwa ari umwana wa Rudakubana, ariko wikonfaminze wakomeza. Thank you so much. N'umwana we. Hanyuma ikindi gatoya atarakomeza aze gusobanura, hari abantu benshi batazi autisme ngo niki, cyangwa se hariho abayizi ariko wayisobanuraho gatoya niba warigeze kumubonaho cyangwa se uyizeho gatoya. Ntabwo nza kujya mu kibazo cy'uburwayi, gusobanura uburwayi, kuko nanjye ubwanjye ntabwo ndi qualified kuba nasobanura uburwayi. Ariko ibintu bya autisme hariho autisme zikanabaho mu bice bitandukanye. Hari autisme, uyu mwana ari mu ishuri we yanigaga, yari n'umuhanga mu ishuri n'iki, ariko autisme nyine n'iki cyatumye ashobora kuba ari aho ngaho muri icyo gihe ari wenyine kandi afite icyo kibazo. Ubwo urumva mu nkiko nibigera igihe cy'inkiko hazabaho gusobanura icyo kintu. Ikindi kandi ese yabashije kwinjira aho hantu hateraniye abana batoya, akaba yahagera, niba ari umuntu wari ufite icyo cyuma, hakaba hatari uburyo bwa security burinda aho hantu hateraniye abantu bangana batyo. Hariho ibintu byinshi bizagaragara, ariko ikiri cyo ni iki, nuko icyo twahamya ntago ari umuntu kontrola de fait geste ze, bitewe n'ubwo burwayi butandukanye afite, kuko ntabwo ari autisme gusa afite n'ubundi burwayi, afite mental issues zitandukanye, kuko ni ibintu bizwi kandi biri ababizi bamwegereye cyane, begereye umuryango, bavuga ko amaranye n'igihe. Amakuru ahari nuko uyu mwana ariwe wabikoze, noneho byamaze kuba confirmed. Oya, ni umwana rwose, umwana niwe wabikoze. Kuko hano urumva habanje kuza inkuru ko ari umwarabu wabikoze, bazana amazina y'abarabongore bari Kibus something like that. Hagiye haza inkuru nyinshi zitandukanye. Niyo mpamvu tunavuga nga dukora space, ntabwo twari dutegereje umuntu wagomba kuduha amakuru y'imvaho. Yari yabaze kukonfirma uwo muntu ko ari uyu mwana, ko ari we, ariko nirinze kuvuga ko ari ukuri cyangwa dukore space duhamya ko uyu mwana ari we. Yewe twanatinye kuvuga ko ari umwana wa Rudakubana, kuko ntabwo dufite amakuru y'imvaho. So ubu ngubu byifashe bite rero? Aba bana batatu uko ari batatu bitabye Imana.
eji network zikora. Egide ntabwo turimo kumva. byongeye byagiye. Mubaze Ariko ntabwo ari ubu kunyuma ntabwo ndi kumvikana turakumvise ariko neza. Yarakubajije ese aba bana bose bitabye Imana, nicyo kibazo. mubaze niba atari kunyuma gabi. Oya njyewe ndamwumva cyane Godfather. Ikindi sinzi ni okay, arakumva. Abana babiri ku ikubitiro bahise bitaba Imana. Ku ikubitiro rwose babiri bahise bitaba Imana, hanyuma uwa gatatu yaje kuza nyuma. Yishwe n'ibikomere. Hakaba rero hakiri abandi batanu nabo bari muri critical condition, bavuga ko nabo rwose batameze neza. Ariko ijoro ryakeye hari hagaragaye imijinya y'abaturage birara mu bantu batarabongereza, abo bigaragara ko batarabongereza. Habaho rero ikintu kimeze nk'intambara. Habayeho rero polisi gutabara, hanyuma polisi mu gutabara nayo impande zombi zirayataka ku buryo hakomeretsa abapolisi 50. So bisobanuze tubona kare basa n'aba yageze mu Bwongereza 2002 Rudakubana. Umwana avuka 2006 avukira muri aka gace. Umwana aka gace aho yavukiye niho Rudakubana wavuye mu Rwanda 2002 yatuye, ahava yimukira muri uriya mujyi wundi, niho umwana nawe yimukiye ahakomereza same year. Abantu bahuje izina bakaba baratuye ahantu hamwe bakimukira ahandi bari kumwe. So guri turabiza kubivuga gute? Yamuvinze harawe ryari nawe yagiye muri Southport 2013. uriya mwana nawe yimukiye hara 2013. Umuntu wabuze Rudakubana ninde yadufashije? Nibaza ko uriya muntu utegereje ari we, nkuko nabivuze, ashobora kuba afite amakuru rwose yizewe nka 90%. Araza abe, ariko nawe ntukatuvange. Abaraza akatwitabiraho telefone nguye nawe ntashobora. Network yanjye yabaye ikibazo, ariko ni network. Mbonye baraye bamufunze kuko intuza tante yabaye saa 1:45, hanyuma bahita bamufata. Ako ushobora kuba bamufashe mu suspects, ariko eye witness barimo hari abayibonye babona uwo ari we, ariko amazina akoresha ku social media ntabwo ahuye naye. Ngiye ibinyamakuru nk'abingaye maze gusoma, Sky, BBC, ntabwo barimo bavuga izina ryo kuvuga ko yavukiye Cardiff, akaba akomoka ku babyeyi b'Abanyarwanda. Ubwo rero bakomeze bashakisha, basanga uwo muvuga n'ubundi ndumva ngiye 90% ari we n'ubundi. So hari n'abandi bavandimwe be bari kujya bavuga, harimo uwo bita Shyaka, nawe yitwa Alex Shyaka Muganwa. Ko bicanze se. Hakaba n'uwo bita Ndwanyi Alex Rudakubana. Ariko Rudakubana urumva ko Eric Muganwa, I think uba mu Bwongereza, Imana ifasha abatari we. Bamwe bahoze ari umukinnyi wa Rayon Sport kera, I think. So uyu ni umuntu uyu Rudakubana kina karate dufita. Uwo Muganwa abatari wa undi Eric Muganwa. So mubaze Lady cyangwa n'abandi baraza kubabwira. Kandi nkomeza gusoma. Ubona ko bari gushaka aho bari kugera hose. Wait. Bari no kuvuga ko yize karate hubwo. Uyu mwana hari aho mbibonye rwose. Uyu mwana yize karate. N'umwana wa Rudakubana turagira dute? Ko numva none ari umwana we? No, oya, I'm sorry, nasomye nayo ko ndatwaye bavuze ko he's the son of known karate fighter. So nuvuga ngo numwana uzwi w'intuza, numwana w'umukinnyi wa karate uzwi, umukinnyi wa karate Rudakubana rero. Sibyo turi kuvuga se? Numwana nuvuga ngo ni wa Rudakubana. Rudakubana Alphonse. Alphonse. Turashize.
Rudakubana Alphonse kandi dusanzwe yaravuye mu Rwanda. Rudakubana yavuye mu Rwanda 2002, right? ukuntu bavuga ko ari n'imfura se ahantu hatandukanye bavuga Alphonse ko ari imfura, ariko wa mugani ntawe yibyara tu. Yaba we. Reka uyu muntu wo muri yuko araje duha amakuru none ibyuma, ariko se reka nkubaze, ni gute umuntu afata icyuma akica umuntu akongera agafata ikindi? Ariko uyu mwana iriya tweet niba ari tweet yakoze sinzi platform yakoresheje avuga ko reka dutegereze umuntu umuturanyi wabo azatubwira. Ariko umuntu agiye kuri social media ntiyaburaho imyirondoro ya Rudakubana Alphonse. Nujya kuri Google kandika birashoboka rwose. Reka baze gihe reka ndebere DB niwe uzi abanyarwanda kurusha, cyangwa ni undi muntu uri muri ambasade atubwire. Turaza kubibona, turabimenya, amakuru aramenyekana. Gusa sofa iki kintu ntabwo aba ari cyiza ku isura y'igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda, ko oya none se nibo bamureka nta buriya hantu twabihuriza. impamvu mbihuza, reba ko uriya bahise bavuga ati n'abarabu ni ukuvuga ngo iyo habayeho kwirepeta kw'ikintu kimwe cy'abantu bakomoka hamwe, bajya babifata ukundi nubwo abantu bose bataba ari bamwe. Noneho byajyana n'ira genocide yakorewe abatutsi. Baba bazi ko mu Rwanda hari umuturanyi nigeze kumva avuga, ni kuri kwanza ni kuri nuza kuri YouTube, avuga ati kujya mu Rwanda byamuteye ubwoba ko ntabwo yari azi uburyo ashobora kwi-expectinga mbese ahageze, bitewe n'amakuru yumvaga. Yari azi ko abantu bose ari inyamaswa, ariko ahageze atungurwa nyine no kubona uburyo yakiriwe, uburyo yabonaga ibintu byose biri stable. So Munywe ku mazi muririmbe Hoziyana dugitegereje uyu mugabo ugiye kuduha amakuru. Ni umugabo, ni umujene ugiye kuduha imvaho y'imva n'imvano, ariko ntana yanjye ase hobe simperuka bakuriye ikinyamakuru, hari amakuru aho ngaho bakora amakuru y'ubworozi n'ubuhinzi, ntabwo bari mu Bwongereza. Sinzi uko Times ubundi sinzi impamvu batakoze, ubundi niwe wajya amenya amakuru mbere y'uko aba uko Times, kubera ko bataduhaye amakuru. Ndabona hano dufite abantu bacukumbura mayifure kuva ni ikintu gise kiberaho, uhise upfa ako kanya. Sinumva bahise bapfa babiri, undi yishwe n'ibikomero, uwo w'imyaka 8. Ariko ubona ko nyine nabo ubwabo icyo bari kuvuga ati ni ukuba byibuze tubahereza bazana ikibazo kiri kuva ku bantu baba immigré. Sinumva ngo imyigaragambyo shape iyo ari yose yafata iraza irwanya tuko byagenda kose abantu baba immigré cyangwa se ababimukira, uko byagenda kose. Ko bavuga numvise umugabo ati ni gute baza tubahereza ubuhungiro bakatwitura ibingibi. Undi nawe aravuga ko yavukiye nyine muri Cardiff. Iyi ni inkuru ibabaje, ababaza buri wese. Ariko uyu nguyu ntibari kubwo buheza ngo none se umusenzi, none uko uyu mwana yavukiye hariya se, uyu mwana ntiyavukiye mu Bwongereza. Uretse n'ibyo rega nta n'umuntu uba wamutumye, twese bihuriye. Ariko wajya kureba uyu mwana ko yavukiye mu Bwongereza 2006, yafashe ibyo mu Bwongereza bihuza n'ibyo mu Rwanda. Ati yaba yarasuye u Rwanda, byagenze bite? Aba ni abazungu mani, ntabwo bita ngo bapfa kuba bazi ko ndavuga post yakozwe. Urabona iriya nyandiko y'uriya mwana ikomeje gucicikana, izina rigenda rikomeza rigaruka n'u Rwanda. Ntabwo bashobora kuvuga ngo ni Umwongereza w'Umunyarwanda kandi yaravukiye mu Bwongereza. Nicyo kibazo ndi kwibaza, bwa buheza nguni. aba bazungu kubera iki bagiye bakabihuza na papa we, ko akomoka inkomoko bari kugizana gute kandi umwana yaravukiye mu Bwongereza?